ni hagati ya Yenekiyevi na Alike na Archiviski. Ibintu bahakoze na agahomamunwa, batwitse inkambi yose yabagamo ibirindiro by'ingabo z'Abarusiya hano muri kino gice Kalinchinikav. Ahangaha bamaze kwatwika, none ni kwika nyuma yo kwakubita amakompora menshi cyane. Yes, ndagusuhuje nanone nguha ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV. Ni Viri Frank nkuko bisanzwe, ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya mpaka kugeza tuyasoje. Nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu, niba mwamaze kuhagera mugafata inyakira majwi zanyu aho ngaho, ni byiza cyane. Imana ibampere umugisha. Abataramu mutuye mu Burundi mu bwiza, ndetse no muzindi no mu bindi bice by'umujyi wa Bujumbura, ariko mudukurikirana tubahaye ikaze. Niba muri no mu ntara zo mu Burundi ariko mukabasha kwa accessinga amakuru yacu, Imana ibampere umugisha kuko mudahwema kuba muri kumwe natwe muri aya makuru. Niba muri Kenya, Tanzania, muri Uganda, mukaba ariho mudukurikiranira, namwe tubahaye ikaze. Twihute cyane tujyeho no muri Congo, naho abariyo bose batwumva, namwe tubahaye ikaze. Nimuze twibanire muri aya makuru atariho ivumbi, turebe byinshi tuba tutashobora kumenya, ariko kubera ko tuba duhari turi kumwe n'itangazamakuru, ndetse tukarikurikiranira hafi iry'itangazamakuru ryo ku isi, natwe niyo mpamvu tuzirikana abataramu tubana ngo tujye tugerageza kubazanira amakuru. Tugiye mu kibuga cy'imirwano, nta handi ni muri Ukraine. Muri Yenekiyev, ingabo z'abanya Ukraine nyuma yuko zigiye zikubitwa inshuro ziri gusubizwa inyuma, zongeye nanone zirazanzamuka zivuye Archiviski zijya ahandi hantu hitwa Lonchinkav. Ahangaha hitwa Lonchinkav, ni hagati ya Yenekiyev na Archiviski. Ibintu bahakoze ni agahomamunwa, batwitse inkambi yose yabagamo ibirindiro by'ingabo z'Abarusiya hano muri kino gice Kalinchinikav. Ahangaha bamaze kwatwika, none ni kwika nyuma yo kwakubita amakompora menshi cyane ingabo z'abanya Ukraine. Nyuma yuko zimaze gutwika ahangaha, bahise bigamba uhereye Moscow, uhereye muri Kiev ugakomeza hafi no muri Rwanda hano muri Yenekiyev. Ingabo zari zihari, abasirikare ba Ukraine ntabwo batinze kuvayo ngo batangaze ukuntu bakubise iyi nkambi iri muri Lanchinikav. Ahangaha muri Lanchinikav niho naho urebye naho hari ahantu hafitwe n'ingabo z'Abarusiya, ariko bahakubise ikintu cyitwa amabombe amwe ya karundura atwika amazu yose. Bakomanda ba Ukraine, umva ibyo babwiye itangazamakuru ryabashije kubageraho ahantu bari bari muri Archiviski. Bavuze ko kugira ngo bajye kubita iyi nkambi ngo bari bamaze igihe bayifiteho amakuru, ndetse bavuga yuko ibirwanisho byinshi by'ingabo z'Abarusiya ko aho babikuye Yenekiyev bagahita babijyana muri hano hantu hitwa Lanchinikav. Hano muri Lanchinikav niho ibirwanisho bimwe bahise babizana, ariko ingabo z'abanya Ukraine ku makuru zahise zibona zabashije kubona inyubako iyo babijyanyemo, ndetse ni n'ahantu hirengeye cyane utashobora kumenya ko byanze bikunze hari ikintu gihari. Kuva aho ngaho muri Yenekiyev kugera aha ngaha muri Lanchinikav urebye ni ahantu kureho gatoya, nyuma y'uko babonaga imirwano y'abanya Ukraine ndetse n'Abarusiya babona ko byanze bikunze ishobora kuzagenda ikururuka ikagera muri Yenekiyev, nibwo bahise bahimba umutwe wo kwimura ibirwanisho bimwe birimo imbunda, birimo ibikoresho nk'amaradiyo ya communication, ariko cyane cyane bivuga ko hari harimo ibintu bijyanye n'amasasu ndetse n'ibindi bikoresho bya gisirikare Abarusiya bagendaga bakenera. Ni ukuvuga ngo nyuma y'uko bayobeje uburari bagakura ibintu ibikoresho bimwe byari hano muri uyu mujyi wa Yenekiyev, iyo nkuru nigeze kuyibaha mbabwira ko bimuye ibintu byose bakabihakura aho babijyanye hataraba kumenyekana. Rero abanya Ukraine nyuma y'aho bamenye aho biri kujya
nibwo bakoze ibishoboka byose bahita batwika izi nyubako zose byari birimo. Ukraine ivuga ko icyo nacyo ngo batsinze cy'umutwe ngo kuko byanze bikunze ngo ibi ni bimwe mu birwanisho bifashishaga bashobora kuva aho bari bakaza gukora ibishoboka byose kugaba ibitero hano hafi na Ukraine, hano hafi no mu ngabo za Ukraine. Bati turishimye kuba tugeze kuri kino gikorwa cyo kuba tubashije gutwika bino bikoresho byabo byatuzengerezaga aho babyimuye babikura. Bari bazi ko biduhishe neza neza, bazi ko tutashobora kuzamenya naho babijyanye. Ariko ubutasi bwacu bwa gisirikare buba bugenda buturangira amakuru, butubwira aho ibintu biri, aho ibikoresho babijyanye. Natwe urumva icyo gihe ntidushobora kuzuyaza kugira ngo tubyihorere. Ku ruhande rw'Abarusiya, Abarusiya bavuyeyo baravuga bati aha ngaha ni umuvugizi w'ingabo z'Abarusiya i Moscow avuye yaravuga ngo ibitero byagabwe mu kunga byagabwe kubi uko byagabwe ku nyubako Abarusiya babagamo. Ati hariho ibintu bimwe byacu bishobora kuba byangiritse ariko bitari byinshi, ni ibintu biri aho ngaho. Ati kuko ari amazu n'amazu yabagamo abasirikare bacu bamwe na bamwe bashoboraga kuba mbega twakwifashishaga mu kuba bashobora kuba ngo n'amazu Abarusiya bifashishaga harimo n'amacumbi ya bamwe abakunda kuva hariya bajya ku rugamba. Ati nyuma yuko twari tumaze kubona yuko muri Yenekiyev hari intambara, twahise dufata amwe mu mazu twari twarabohoje, noneho tuyishaka tuhita tuyashiramo abasirikare kugira ngo babashe kujya batanga umusada vuba na bwangu bajya ku rutabaro. Ati rero mu bintu byangirikiyemo ni nk'ibintu bisanzwe by'ibikoresho byo mu rugo, nta kindi kintu, gusa n'inyubako zo bazikubisemo amamizayiro bayakubisemo aturutse ahantu hitwa Archeviske. Abo ngabo ni Abarusiya babyemezaga nabo ko ibyo bintu byabayeho, ariko ntabwo bemera ko harimo imbunda, ntibanemera ko hari n'igikoresho na kimwe cya gisirikare cyabagamo ngo yari amacumbi y'abasirikare bakora depanaje bava muri ibi bice bagikora ibishoboka byose bakajya ku rutabaro. Ngayo nguko rero ni muri Yenekiyev twari turi. Mu mafoto ndaza kugerageza mbere ku kuntu bahacometse, ariko kandi biragorana cyane. Amafoto arimo umuriro n'imyuka myinshi, hari igihe kenshi cyane bidakunda kuduhira, hari igihe ba bosi bacu ba YouTube ibintu nk'ibyo batajya babikunda. Ibintu birimo umuriro, birimo umwotsi, ntabwo bajya bakunda gutuma ko izo video dukunda kuzishiraho. Ngayo nguko rero ndibaza ko tukiri kumwe. Reka dusimbukire nanone muri Leyansk, naho numvise ko nanone imirwano yongeye kurota, tubanze turebe ukuntu bimeze.